Uzi Imana waneguriye abandi bategura amapesa. Oya oya. Imana ntabwo nzemera abandi amabombo amabisi amana. Ntabwo nishimiye rwose. Abana bo mu cyaro mwana kutinyira. Umuhungu twakoreye bwa mbere Ese burya waranakundanaga kera nzi ko ari we wa mbere ariko ntabwo ari cyane nakundanaga. Ntabwo ari cyane. Umva ukuntu mani bari Why are you running? Hey, Jesus Christ of Nazareth. Are you sure? Nkamubaze nimba atazishimiye nk'uwawe ugira ikidigi. Erega njye ni ikigore ko akaraba kapfa gakuru. Ikigori umuvuga ku kigori ngeze kumuha imodoka ariko afashe ndacyotse. Abakobwa bagiye baratuza pe bashaka gitiye. Usanga bagiye. What? Are you sure, Emmanuel? Twaje gufata impano. Ntabwo uzazikora. Baguhaye iki? Ikigori. Nawe yose mu rugo wawe uzi ikigori kweli? Ikigori. Uzapfa kugira ngo ukine akazi yagusigiye. Ninde wakiguhaye? Ikigori kirarenze mani. Ikigori kirarenze. Nta bro. Iyo mugende mukecuru ko udahita ubyimba ubutama. Urabona nsoza kubira. Reba akaboko ufite. Yahita unakura. Ni byiza. Ni byiza nubwo ubukwe bwawe ngo n'ubu n'urushenge. Iyo baguhaye Imana. Niba nawe nibura baguhaye n'akarabo. Ariko se abo baguhaye indabo, ntabwo iruzura. Baguhe na Pascal zo kwiteza. Sekamo. Sasa uzabirongora aho kubaho adukubisha. Ubundi aba bakobwa banyu mujye mubajya. Rebera mwabo nabo baje kudukubita. Ese mugiye kudufata? Abahungu muri gufite iki? Nabo kujama. Twaje ahangaha tukenshi. Mwana hari ikintu kirimo kibazo mwana. Iyo ndangiye kurakara. Urakara so hasi turabo yari igitsiga cya mwaki. Kibera hano ni inkoko nshara muri gereza. Aseshe ni sibambi. Iyo nagi iwanyu mukinesha. Mwangi bateri Pascal umwe gusa iwabo gusa no mu nzu barabiteye ngo ni tapi. Ubwo rero baje bihindura ngo sita ngo urara ngo umugongo urahanda. Mubaze ko ataje kumuceceka mbabwira. Umukobwa wamukunda. Nawe umukobwa wamukunda. Ntabwo uzi ukuntu mwemeranye nubwo. None se kuri kwa Yegura mubaze. Ubundi tubakunga ariko barakura. Wese ugacira ugucira ntago. Uri umugabo man, uri umugabo. Oya man, oya nibyo mwari muye mugabo.